njyewe natangiye kuryiga bavuga ngo ndegeshegabo ibyo bavuga nagaribye gusa n'abahungu usanga banserereza ariko si cyane ariko we nagabize kuko nagaruwa hafa nagaze gutwara igare ayi nabyaze nakuraye mubwira aya reka tubasuhuze kandi tubifurize ibihe byiza kuri mwese mukomeje kudukurikira aha turi ni mu karere ka Kamonyi akarere ka Kamonyi nako gakomeje kugenda gatera imbere gakataza mu iterambere n'abana b'abakobwa nabo ati natwe twakomeje kugenda twiteza imbere dutera imbere mu buryo bwose bushoboka aha ngaha mpuye n'umukobwa atwaye igare apakiyeho ijerekani nifuje kumuganiriza ibintu biherukaga mu karere ka Bugesera ko ariho abakobwa bamenyereye gutwara amagare ariko nta nuko Kamonyi ndabihasanze nifuje misengera amatsiko menshi yo kugira ngo tuganire n'uyu mukobwa n'urubyiruko hanyuma tumuganirize twumve imibereho ye ndetse n'uburyo yatinyutse gutwara igare n'imirimo benshi bakunze gutinya muraho neza sita turaho turakomeye amakuru yawe amakuru ni meza watangira twibwira witwa nde nitwa Isabel Silveria njyewe mu buzima busanzwe nize gutwara igare ndi umwana muto cyane mfite imyaka 15 none ubu ngubu bimaze kungeza kuri byinshi kubera gutwara igare kubera gutwara igare ku myaka yawe 15 nibwo watangiye kuryiga nibwo natangiye kuryiga none ubu ngeze ku myaka 19 none njyewe icyo nifuza ni uko nava ku igare nkajya no kuri moto ubu wumva nabyo uzabigeraho kandi nabyo nzabigeraho tubwire uratubwiye ngo hari byinshi maze kugeraho bitewe no gutwara igare igare rya bararyize ubumaze imyaka 4 uritwara duhe ishusho muri iyo myaka 4 utwara igare bimeze bite nge muri iyo myaka 4 nywara igare nakuyemo ingurube ubu ngo bimaze kugera mu 180 nkuramo ihene nayo barimo kongera ku 140 none ubu ngubu igare ryanjye rinywarira n'ubushora nkajya kubucuruza nkagaruka uwaba ashaka ibivuzo nkabimushyira akama amafaranga uravuze ngo igare hari byinshi byakugezeho hariho ingurube amahene ryabikugezagaho gute iryo gare wari byazagamo amafaranga mu buhe buryo naragendaga mu masoko ahantu bafite imizigo igomba kugenda bakamakaraka nkagakora uze ngo wajye mu isoko ugatwara imizigo ugatinyuka rwose nkatinyuka nkayitwara nkayegeza umuhanga none ubu nyine maze kugera kwa ayo matungo ibihumbi byinshi wabonye kubera gutwara igare utwara imizigo ubwo mbega ni ubukarani mu gihe abakobwa babitinyuka ni bakeya cyane ibyo bintu wabitinyutse ute njyewe natangiye kuryiga bavuga ngo ndegeshegabo abakobwa nyine bakanseka ariko ngenda bashishikariza ko kwihangira umwuga ari byiza cyane nibakitinye icya mbere ni ugutinyuka umurimo wose ni umurimo hanyuma se wenda muri icyo gihe umaze utwara igare hari byinshi wagezeho uniteza imbere none ubu ngubu nagira ngo umbwire hari benshi babitinya gutwara igare by'umwihariko umukobwa bamwe bakavuga ngo igare ngo itwara igare ngo nta nubwo ngo kuba ukiri isugi ngo igare kwambuka usugi ibyo ni byo koko ego ko mana nanjye njya mbyumva banseka ngo bundi ngo kutwara igare uri umukobwa ngo si byiza ariko barabeshya nagaribyo umuntu ni ukwitinyuka pe ibyo baba bavuga nagaribyo baba babeshya icya mbere ni ukwitinyuka ukabona ko akazi kose ari akazi hanyuma se wenda muri ko gutwara igare ukagera kuri ibyo bintu byinshi wambwe ko upima n'ubushera ubushera nabwo wabukuye mu gishoro wakuye kuri igare ego ko bikomeye cyane ubushera nabukuye mu icyo gishoro ubushera nabukuye mu mafaranga natwariraga nyine iri gare ndavuga ati ntago nabikora byonyine reka ndebe n'undi mwuga nabifatanya nabyo nyine ubushera ndabupima none igare ryanjye icyo ryangejejeho ni icyo ngicyo uyu munsi ni ku wa mbere wapimye uyu munsi napimye ariko saa 5 byari byarangiye ubushira bashyize bumara cyane ubona abakiriya noneho yego ko ni benshi cyane abakiriya umaze kwiteza imbere bitewe n'abo bakiriya bose ubona umaze kwiteza imbere uti ndashaka kuzagura na moto iyo moto wumva uzayigeraho gute iyi moto numva nzayigeraho
nyine numva njye nakura amaboko mu mufuka nkakora nkuko nyine nkakora nikoresheje iyo moto nayo nayigeraho kuko ningenda ngura amatungo nkagera nkayongera amafaranga ya moto ndumva njye nzayageraho nayo nkayigura kuko nayo ndi kuyiga uretse ko narayimenye uri kuba utangiye kuyiga natangiye kuyiga urumva ko ni ibintu byiza bishimishije ubundi usanga hari abakobwa benshi bitinya gukora imirimo nk'iyi bavuga ngo niy'abahungu cyangwa se usanga bamwe mbega barabitinya ariko barabitinyutse ahubwo navuga ngo kuraje ukomereza aho nibyo ahubwo nabo nabashishikariza kwitinyuka ku muryango muri famiye inshuti zawe b'abakobwa bagenzi bawe haba inshuti zawe z'abahungu bagufata gute yego komana ubwo nyine abahungu turahura tukaganira mukambaza ati salama ati ni sawa ati se uyu munsi wakoze ati nakoze ariko abakobwa bo ntabwo barabyakira kuko umukobwa atwara igare gusa n'abahungu usanga banserereza ariko si cyane ariko njye nyine nkabereka ko ari cyo kigeza ku cyo nifuza wumva nkawe nyuma y'imyaka nk'itanu uzaba ari umuntu umeze ute yego ko nyuma y'imyaka itanu ngenda ndumva nzaba ndi umuntu ukomeye cyane nimara kugera ku iyo moto n'ibindi bizagenda biza ufite sheri sheri mbwize ko reka ntumbeshye sheri ndamufite ariko we ntabwo abizi kuko ntabwo ari uwa hafi aha ntabwo azi gutwara igare iyi ntabyazi ntabwo urabimubwira aya ntabwo ndabimubwira ariko nzabimubwira nawe uzabimenya hanyuma ubu ngubu duhuye wari upakiye ikijerekani mbona kirimo ibivuzo ni umuntu nari nkiriye ibivuzo hano hepfo bivuze ngo wari umaze gucuruza ubushera ibivuzo ukuyemo nabyo urabigurisha ubitwara ku igare ryawe ubishyira umukiriya aguha amafaranga mbishyiriye umukiriya mu mafaranga igare ryawe bari guza ngahe igare ryanjye nariguze senkane reka nkwifurize gukomeza gutera imbere kandi ukomeze imirimo yawe kandi kuraje niyo moto zayigeraho bitewe n'ubushake mbona ufite no mu kazi kawe yego murakoze cyane murakoze nawe